Ya Niyon TV rero hano mu Biryogo aho dutegereje isiganwa ry'amagare aho abaza kuba baturuka bazamuka kwa Mutwe hamwe mu hantu hategerejwe cyane cyangwa se abantu benshi bategereje ahangaha mukabibona rero nubwo bamaze gukora amashuri 8 aho bagiye kuzengura ku ishuri 9 bakaza kujyana bita Norvege hanyuma bakaza kuzamuka bamanuka bazamuka no kwa Mutwe hano rero ni gutyo mu Biryogo byifashe aho abantu bari ku muhanda bategereje iri rushanwa nabitse ko ari bwa mbere igiye kubera mu Rwanda. Niyon TV rero tukaba turi kwa Mutwe aho tugiye kureba irushanwa ry'amagare ry'isi. Mbibutsa ko ari irushanwa rikina ku nshuro ya mbere ku mugabane wa Afurika. Ni hamwe mu hantu rero hagoye baza kuba banyura mu kanya. Mbibutsa ko uyu munsi ari ku munsi wa nyuma irushanwa rimaze icyumweru rikinirwa hano mu mujyi wa Kigali. Nigeze muremure barimo baraza basukutira basaza kukayaje ya nahagaro kwa Mutwe dutegereje aho mu kanya baza kuba basesekaye ahangaha ikaba ari Niyon TV rero hano mu mujyi wa Kigali hamwe mu hantu hagora cyane kubazamuka mu bintu by'amagare ngira ngo aba Tour du Rwanda baramenyereye ukuntu babyifashe akaba rero mu kanya baraza kuba basesekaye ko batangiye kuzamuka Norvege aho mu kanya za kuba bazamuka ari abari hafi ya nuko byifashe rero hano kwa Mutwe aho dutegereje amarushanwa y'amagare aza kubasesekara ahangaha nabibutsa yuko ari ku mbere irushanwa ribereye ku mugabane wa Afurika rikaba ribereye mu gihugu cy'u Rwanda aho barimo bakina ku munsi wabo wa nyuma aho bakoze ibirometero birenga 260 na bingahe akaba ari hamwe mu hantu rero heza aho kurebera amagare nkuko byagiye bigaragara muri za Tour du Rwanda zagiye ziba rero tukaba tubareba nuko baza kuba bahasiganwa abagabo baba basiganwa mu rushanwa y'isi. Ikigaragara abashinzwe umutekano cyane abakoresha moto bo bakaba batangiye kugera hanga byumvikana ko abanyamagare bari inyuma cyangwa barimo bashiganwa abitwa ko bari ku mwanya wa mbere baza kuba basesekanga mu minota itari mikeya. Akaba rero ari irushanwa ry'amagare ry'isi rikomeje kubera mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi rero akaba ari umunsi wa nyuma aho baza kuba batanga umudari wa nyuma ndetse n'irushanwa riza kuba risozwa. Nabibutsa ko ari bwa mbere irushanwa ribereye ku mugabane wa Afurika rikaba ryaritabiriwe n'ibihugu birenga 113. Uyu munsi rero bakaba birukanse ibirometero birenga 264 aho bakoze isiganwa rigiye gutangira. Kigaragara rero nuko abambere bashobora kuba baza kuba basesekara ngaha amamodoka rero amwe
ari muri rino rushanwa harimo itangazamakuru harimo abashinzwe umutekano hari n'abantu benshi bagiye bari henshi ku isi bakaba bose rero bategereje kuba bagera aha ngaha Niyon TV no mu mujyi wa Kigali aho mu kanya amagare ya mbere aza kuba ageze aha kwa Mutwe ahantu hategerejwe n'abantu benshi bagiye batandukanye nk'uko murimo mubyirebera rero bakaba tubabona basesekaye aha ngaha Niyon TV rero hano mu mujyi wa Kigali aho turi hano kwa Mutwe ahantu hari hategerejwe cyane kureba uko bifashe Niyon TV abantu bambere kabageze hano rero kwa Mutwe nkuko murimo mubibona bakaba bazamutse kano gasozi wagira ngo rwose nta kintu kavuze ukurikije uburyo bazamuka reba uko byifashe bakururana bazamuka babiri ba mbere bakaba bagezaga kwa Mutwe babiri agasozi bakazamutse nk'abantu utamenya rwose ko ari ikintu kari kavuze uwa gatatu rero akaba ari aho ngaho inyuma yabo nuko byifashe hano kwa Mutwe ishyanga ry'isi ry'amagare agasozi rwose bakagize nta kintu bakavuze ukurikije uburyo bazamuka agasozi bakazamuka nk'abantu bariho bagitangira abantu
barayishyiramo bageza kano kantu ka nyuma. Irushanwa ry'isi ry'amagare ryitabiriwe n'abantu baturutse isi yose. Kuri uyu munsi wa nyuma rero kano gasozi ko kwa Mutwe ubundi kajya kagora abantu cyane cyane muri Tour du Rwanda. Kuri uyu munsi amagare aba bantu bafite barakazamuka rwose igihe nibwo batangira irushanwa, kandi abantu batangire mu gitondo bakaba Abanya-Eritrea. Ubundi dusanzwe tubazi ko ari abantu bakomeye muri Afurika, ariko kuri uno munsi iragira ko babasize. Ni irushanwa ry'isi koko, ntago ari ibintu biba byoroshye cyane ko haba hahuriyemo abakinnyi ba mbere ku isi mu bijyanye no gutwara amagare. Ari itangazamakuru rero ritandukanye cyane cyane byo ku isi, ko ni ibintu biri kunyura live ku mateleviziyo hafi ya yose yo ku isi ibijyanye na rino rushanwa. Umunyarwanda umwe ruku bigaragara gisigaye muri irushanwa, akaba ari we urimo gukomerwa amashangaha. Nubwo bamusize cyane, ariko ikigaragara nuko agomba kugerageza kurangiza iri siganwa. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Yes, bamwakira rero nk'umuntu uri mu rugo, abantu benshi bamusize agerageza arangize, nicyo cy'ingenzi niko byandikwa ahantu iyo babashe kurangiza irushanwa nk'iri ngiri.
Afurika nayo bashoboye kubona banyura aha ngaha